umukino wo gusiganwa ku magare mu Rwanda uratera imbere umunsi ku munsi, ndetse buri mwaka tuba tugomba kubona ni buri kipe ivuye mu cyiciro kimwe ijya mu kindi. Ushobora kuba ivuye mu cyiciro kiri amateri ije kuba ikipe ihatana, cyangwa se ikaba ari ikipe isanzwe wenda iri ku rwego rw'igihugu ariko ikaba yajya ku rwego rwa Afurika cyangwa se continental team. Mu mwaka w'2019 nibwo havutse ikipe ya Bugesera Cycling Team. Ni ikipe yambikwa na Jibu Company itanga amazi asukuye. Muri 2019 yatangiye kwigaragaza ubwo hakina mu Rwanda Cycling Cup 2019 i Rwamagana. Baravuga ati ikipe ivuye, gusa yatinze kumenyekana ko iyo kipe ari Bugesera. Hasanzwe hazwiho ko n'abaturage baho igare baba baryumva baritwara, haba abagore, abana, abakobwa, abasore n'inkumi byiciro bitandukanye. Nyuma yo kurangiza Rwanda Cycling Cup igaragaje ko ifite uko iri kuzamuka umunsi ku munsi, Bugesera Cycling Team bahise bibikaho Nirex Saverine wari uvuye mu ikipe ya Les Amis Sportifs y'u Rwamagana, nayo kapiteni Nirere. Uyu ni mushiki wa Ndayisenga Valence, umunyarwanda rukumbi ufite turu Rwanda ebyiri kuva yajya mu bitaro bya UCI 2014-2016. Uyu musore yatumye hari imbwa Rwanda nziza. Kuri iki cyumweru rero ku tariki 26 z'ukwezi kwa 7 nibwo Bernard Makuza nyakubahwa wahoze ari minisitiri w'intebe akaba na perezida wa sena yisunze aba bakobwa bakorana imyitozo imitobe 44 kuva ku biro by'umurenge wa Ntarama kugera igako ku kigo cya gisirikare, bakagaruka bakarenga Intarama bagakomeza bakagera mu kigo Gasore Serge Foundation. Nyuma y'ibirometero Makuza Bernard yaganiriye n'aba bana ababwira ko icyo bagomba gukora ari ugukomeza umuhate wo gukunda umukino bakaba bazagera ku rwego rwiza. Yabwiye ko ari umubyeyi yabasuye ngo bakorane imyitozo, atabasuye kugira ngo aganire nabo nk'umuyobozi, ahubwo yaje kuganira nabo nk'umuyobozi ariko by'umwihariko akaba ari umubyeyi. Yabwiye ko afite abana bangana nawe yakoranaga nabo imyitozo, ababwira ko hari abafite baruta aho yakoranaga nabo imyitozo, ndetse ko abo bana bose bakoraga imyitozo abafata nk'abana be. Mu ijambo rye yavuze ko umukino wo gusiganwa ku magare mu Rwanda ukwiye imbaraga gushyigikirwa bigendanye n'uko umusaruro utanga ugaragara umunsi ku munsi, umwaka ku wundi. Bugesera Cycling Team ni ikipe igizwe n'abantu bakiri bato bagifite inyota, umuhate wo gutwara igare. Yababwiye ko gutwara igare bagomba kubifatanya no kwiga, ntibibateshe gukurikira amasomo yo mu ishuri, ntibibateshe kuba banatsinda. Aba bana yababwiye ko kuba watwara igare uniga ugatsinda biguha amahirwe yikubye, kuko ushobora kuzavamo umutoza mwiza, ushobora kuzavamo umwarimu mwiza, umurezi mwiza unasobanukiwe siporo. Yitwa Laila, yitwa Rehema, yitwa Aline, yitwa Saverine, yitwa Sandrine, hanyuma turi kumwe na Coach Bernard Makuza. Uzi ko aba bana bakwiye gushyigikirwa mu byiciro bitandukanye, yaba mu marushanwa bitabira ndetse no kuba bafashwa kugira byinshi biga. Ibi bihura neza n'uburyo aba bana bo muri Bugesera Cycling Team babaho. Kuri ubu bageze ku rwego rwo kuba yafotora amafoto, kuba yafata amashusho runaka y'igikorwa kiri kuba, kuba yadoda umwenda akoresheje imashini iyi banyonga n'ubundi bakoresheje amaguru nk'uko igare ritwarwa. Aba bana kandi ashobora kuba yabuha igiseke, ashobora kandi kuba yakigisha bagenzi be ibintu bitandukanye bijyanye n'uturimo tw'igikoni, uko duhingwa, uko bigenda kugira ngo akarima k'igikoni kabe katanga umusaruro. Aba bana muri Bugesera Cycling Team rero bageze ku rwego kuba bakora ikawa, bakayifata bakayitunganya bakaba bakoramo icyayi. Ni nako rero Bernard Makuza bamweretse uburyo iki cyayi bagikora. Bafata ikawa bakayikaranga, ni ikawa yumutse bakayikaranga, yamara gushya bakayisekura, bamara kuyisekura bakayungurura bakoresha akayungirizo gasanzwe, yafu ivuyemo bagashyushya amazi bagashyiramo yafu twakwita amajyane, nako ni amajyane, ubwo birumvikana ko nta majyane aruta andi, bagashyiramo ya majyane bakaba banywa nk'ikawa isanzwe bitarindiriye ko bajya guca mu mashini yo mu nganda zihenze cyangwa se z'Abanyaburayi. Nyuma yo kubona uko ibikorwa bikorwa rero nibwo abana n'ubundi bacumbitse mu kigo Gasore Serge Foundation, inyubako zituranye, habayeho kuba uyu mufatanyabikorwa Gasore Serge Foundation batembereza bagatambagiza Makuza Bernard n'umuryango wari umuherekeje, bakabereka uko iki kigo kingana ndetse n'imbago zacyo. Yenanye n'umwanya muto wari uhari, ntabwo byakunze ko agenda yinjira buri hamwe
ahubwo yagiye aca mu migenderano cyangwa se mu mihanda minini igize iki kigo yeretswe ivuriro irikwa aho abana bacumbika iyo ari mu gihe cy'amarushanwa cyangwa se bari kwitegura amarushanwa runaka akaho umutoza wabarara Edgar babirekaho baruhukira mu gihe bavuye mu myitozo baruhuka baganira babirekaho barara bari kwitegura imikino cyangwa se amarushanwa atandukanye local cyangwa residential camp nk'uko abongereza bivuga yeretswe uburyo aba bana bashobora gukora ubuhinzi yerekwaho bahinga ikawa aho bashobora guhinga imboga banamwereka ibibuga bitandukanye birimo ikibuga cya basketball na volleyball amerika ikibuga cya football banamwereka uburyo cyagabanijwemo ibice bashinze amazamu matoya kugira ngo abana babe bahakinira ndetse n'abakuru babe bahakinira makuza yabwiye ko icyo kigo gishobora gufasha abantu mu bijyanye no kwivuza kuko abaturage bahaturiye niho bivuriza kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze kubungwabungwa Mutabazi Richard umuyobozi w'akarere ka Bugesera nawe yari mu myitozo rusange yatwaye igare nk'ibisanzwe kugira ngo yakire abashyitsi bari bavuye i Kigali rero nyuma yo kuba imyitozo yari irangiye bahise bafata inzira barataha ariko nyuma umuyobozi mbere yo gutaha Benjamin Makuza yabwiye ko bagomba kwita kuri aba bana impano zabo zikazamuka bakazabyara mu gihugu umusaruro kuko ngo akenshi iyo abana bamaze gutera imbere bakunda kunanirana abwira ko bagomba guhabwa uburere bukwiye umusportifu muri gusiganwa ntabwo ari igare gusa ryakoze kuko Gasore Serge we atakoresheje igare ahubwo yakoresheje amaguru cyo bita run for fun ibirometero yakozemo bike kuko hari aho yageraga agafata akaruhuko akongera akaza gukomeza nyuma gusa baje kugera mu kigo n'ubundi arimo b'imbere agendana neza n'igare ikipe ya Bugesera Cycling Team yabaye ikitegererezo cyangwa iba ikigero cyiza ku yandi makipe ari mu Rwanda aho usanga ikipe ifite ikipe y'abahungu gusa ariko idafite ikipe y'abakobwa aganira n'aba bana Muranga Alphonse Vice President wa kabiri muri Ferwasi yavuze ko bigiye kuba nkaho atari ubushake ku makipe kuba batunga ikipe z'abakobwa ahubwo ko bagomba kubikora nko kubaka igihugu bashingiye ku bitsina byombi y'abahungu n'abakobwa mu kino gusimura ku magare avuga ko nubwo mu minsi ishize hari amakipe basuye akababwira ko afite izo gahunda zo kuba yashyiraho amakipe y'ibitsina byombi nabo bagiye kubishyiramo imbaraga nk'abayobozi kugira ngo amakipe yose abashe kugira agenda cyangwa se uburinganire Muranga avuga ko nka Ferwasi bari bitabiriye kugira ngo bashyigikire ikipe ya Bugesera Cycling Team isanzwe ari umunyamuryango muri Ferwasi kimwe n'uko n'indi kipe yakora igikorwa cyo gushinga ikipe ikaba yabatumiye mu gikorwa runaka bagomba kwitabira nta kabuza Liliane Presidente w'ikipe ya Bugesera Cycling Team avuga ko Bugesera Cycling Team batayise Bugesera Women Cycling Team kugira ngo bateganye kuko bashobora no kuzashinga ikipe y'abahungu bityo bakaba birimise ku izina cyangwa se bakaba bishyizeho bariyeri cyangwa se bakaba biheje mu izina bityo bakavuga bati reka tuyite Bugesera Cycling Team ishobora kuzajyamo n'abahungu cyangwa abagabo Diana avuga ko bashimishijwe no kwakira Benjamin Makuza umuyobozi umubyeyi nyakubahwa bitewe n'uko umwanya yabahaye ugaragaza ko aba bana bakwiye gushyigikirwa nk'uko Nirek Saverine kapiteni w'ikipe avuga ko kuba Benjamin Makuza yaraje bibaha icyizere cy'uko iterambere ryabo rishyigikiwe kandi rifite icyerekezo kuba bashobora guhura n'umuyobozi bakaganira bakagira byinshi bungurana batwaye igare Nirere avuga ko ayo mahirwe nabo bagomba kubyaza umusaruro bakomeza gushyiramo umuhate akenshi abantu bakunda kwibaza uburyo kiwenda ikipe nka Bugesera Cycling Team imaze umwaka ishobora gutumira Benjamin Makuza akaba yakitabira nta gihe kinini giciyemo gusa icyo abantu bagomba kumenya nuko Benjamin Makuza ari umusportif akunda siporo ariko akaba yarakiriye ubutumire bw'abana biciye kuri Twitter aho bafata umuyobozi runaka bakavuga bati bwana umuyobozi turashaka ko wazaza tukakorana imyitozo ntabwo byatinze rero Benjamin Makuza yese yitabira bakorana imyitozo kimwe mu bintu byashimishije abakinnyi ba Bugesera Cycling Team abitabira imyitozo ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera n'ubuyobozi bw'umurenge wa Ntarama ahabereye
imyitozo ndetse no mu bindi bice bitandukanye by'akarere ka Bugesera ko imihanda abantu bari benshi bagenda bavuga bati Darbinari Makuza. Bugesera Cycling Team bavuga ko ari igikorwa bazakomeza gukora bitarangiriye kuri Binari Makuza gusa, ahubwo ko ari igikorwa batangiye kuko kuri Bonane bakiriye Peter Vroman, uyu ni ambasaderi wa Zunze za Amerika mu Rwanda, bakavuga ko rero bizakomeza kugeza ku bandi bantu batandukanye kuko ngo ni challenge bigenda bikurikirana, iyo bavuye kuri umwe bakajya ku wundi. Bugesera Cycling Team rero ni ikipe izitabira Rwanda Cycling Cup igihe coronavirus izabivuye mu nzira, kugeza ariko nshuro ya kabiri bitabiriye Rwanda Cycling Cup kuko ibushize bayitabiriye igezemo hagati. Thank you.